Alright, twagarutse mu karere gasobanura ko uyu munsi bakise ngo iki? Bakise kwa kundi nyine tu. Hanyuma aka ni agasobanuye Plus kuri YouTube na TikTok. Ati hari ikimpagarika, ati uburemere bw'isi bugenda bunsubiza hasi, ati ndashaka ko mfata ikiganza cyanjye, ati kuki tutabirekera kuri iyo bundi? Ati nta gisigaye cyo kuvuga, ati mu gihe ibintu byose bigenda mu nzira bikambangamira, bisa nkaho utasimburwa kandi nijye njyenyine uzahaguma. Yo amagambo, ati muri iyi si, ati nitwe twenyine gusa turi hano, kandi urabizi ko ibintu bitakimeze nk'uko byahoze mbere. Ati muri iyi si sasa, ati nitwe gusa turi hano gusa. Yo, kandi uzi neza ko ibintu bitameze nk'uko byahoze nka mbere, nk'uko byahoze nka mbere, nk'uko byahoze. Ngira ngo urabizi ko ibintu bitakimeze nka mbere. Ati fata telefone, hari kuba wenyine ntabwo bigufasha. Kuki wicaye mu rugo kuri sima wenyine? Ati se ni ubuhe bwoko bw'imiti uri gufata? Ati telefone irasona, ati nta n'umwe uza mu rugo kugufasha. Urabizi ko papa waba wenyine, arashaka kumenya ko umeze neza. Basi yo, umva amagambo neza witonze. Ati muri iyi si sasa, ati nitwe twenyine, nijye nawe, kandi urabizi ko ibintu bitakimeze nk'uko byahoze mbere rwose. Ati muri iyi si rero sasa, ati nitwe twenyine turi hano. Yo, kandi ngira ngo urabizi ko ibintu bitakimeze nk'uko byahoze mbere, nk'uko byahoze mbere, nk'uko byahoze mbere. Yo, ati urabizi neza ko, yo, ati subira mu rugo, usubire mu rugo umere neza. Ati ntisifuza kuvuga uko byahoze. Yataye Amerika, abana babiri baramukurikira. Ati ibyo ntabwo nshaka kubivuga rwose. Yo, alright. Ati nk'uko byahoze mbere. Yo, uzi neza ko ibintu bitakimeze nk'uko byahoze mbere. Alright, Nagasobanuye Plus n'Agasobanuye Hub nizo YouTube channel zonyine zaho zibagezaho indirimbo zisobanuye. Hanyuma rero mugende mukore subscribe, twatwike koko.